Mezene is that? What is mezene? What I'm saying is that? Субтитры сделал DimaTorzok.
Bra, mugiye se ko ndikubona muri gitandukanye. Cyane nyine twari turi kumwe no muti paregisi tuvuye mu rugo turi gutegura akanive kumushuti wacu. Kanive? Ya ni byiza nyine tubintu bigaragaza ukundi. Ntabwo se twajyana. Aha shaho ya ubwo nago byakunda nyine nabwa n'ahantu najye nago nse neza mu mubiri. Ushaka byemere tujyane turagutumiye. Oya nago byakunda bra. Ako nyine buriya utana cyose. Ariko rumeze neza. Shaurebye ndaho nyimeze neza biraho. Bamukumbuye ngakubura simbizi. Bamwumvise umvurira hese do. Ugira nimero yanjye sunyandikira sugira ute usubira kucyo warambuye. Ndakuburanye no kuri telefone ndaguhamagara nkaza no kwazi wanyu ngakubura. Mbura rabeke. Nibyo niko bimeza re. Aya nayo ngashyigikira. Uyu narigisi turi kumwe nka naguhamagara ndari akenshi kugira ngo uhamagara turi kumwe. Santana n'igihe umurya na sinemere. Sawa, terande.
Niteguye kuguha buri kimwe cyose nkaguhishura nkaguhanira ibirigi n'ibirigize niba n'amafaranga nzemeranya gute sibyo ariko nyumva wanyumvise wambabariye kuri wambabariye wanyumvise umukobwa nk'uriya mwiza namwe icyo nunze buri kimwe cyose ariko nkamwigukana ariko ubonye ukuntu ariko reka nkwereke nzemera nkore icyo nagakoze nihirimbe nere injuga staff zose nzikora ariko mwigukana urambwira ko injuga zibisa nesta se uriya mukobwa byiruke akundana na nesta kandi birenze amaturangaye twabonanye nawe tubasanga ariko mu mihanda ariko nta mugabo udasabye bro reka twicomokere nakundi